Ukibyuka se? Oya. Amakuru. Naenda gukora mu cyumba. Ni meza. Wari ukora iki? Utuntu. Meze ute se? Meze neza. Urakomeye nta kibazo ufite? Ko mbona se umeze nk'umuntu wacitse intege? Nta kibazo. Tuganire. Akazi kari kamereye nabi numvaga. Sure. Oh. Ariko byagenze neza. Byagenze neza nta ribi. Ntabwo ushyushye? Ndashyushye mu gahoro gahoro. N'iri zuba rimaze iminsi ririho. Meze ute se? Meze neza. Nta kibazo ufite, nta kibazo. Ntacyo, ariko hari umuntu waje hano ngo kukureba nangwa yitwa nde? Ari Tereza, bari. Uwo muntu waje kundeba? Ngo Honorine. Honorine? Honorine? Ni umumama, ni umukobwa, ni iki? Nkumbaza simbizi. Yambwiye ngo iyo umukeneye ikintu cyose ushaka ngo niwe nguza ngo akakigukorera, ubwo simbizi nyine. Kuko ndumva biri kunjagaraza mu mutwe wanjye. None se yakubwiye ko njye nawe tuziranye? Ahubwo se byoroshye. Honorine. Siko wambwiye ngo niwe wabanje hano ngo mbere yuko ngiye mazo. Namwibutse. Ni umwana w'umukobwa muto muto mugufi ujya kuba inzobe. Nuko nongo. Oya nta mpamvu yo kugira ikibazo kuri Honorine. Ubwo se ari nkawe wabifata gute? Ese wababaye? Byambabaje. Ntibikubabaze. Ngo bavuga ngo icyo ushatse cyose ngo niwe ngo uhamagara. Ngo iki? Kurambwiye. Uzi ko nyine ngazanga ngo ngiye ngo hakenewe hose ngo abahari. Come on, ntabwo ibyo bivuze ngo arigihe nzakubona turi kumwe mbona yanaje. Uzi ko uriya mwana w'umukobwa duherukana like hashize nk'amezi nk'umunani. Ubwo se akifata akaza atanakubwiye. Nanjye birantanga. Hashize icyo gihe cyose. Gusa wagira ngo mwahuye n'umusibe ejo cyangwa n'ejo mwe muri kumwe. Hacimo nk'iminsi nk'ine yarampamagaye ambwira yuko ashaka nyine ko twongera tukabona, urumva twari tumaze tutabona, urumva yari inshuti yanjye. Kitambwiye ko washatse se mubwiye ndaza kudusura uhari unamupresente wambwiye ko ndi madamu wawe areke kuza hano uko yishakiye. Urumva ntabwo nari nzi ko azaza ntahari, numva ibyo nabikubwira. Urumva yarambwiye ngo barashaka ko tuzabonana ariko ntabwo twari twanzuye. Gusa kubera yuko iwanjye yarahazi ubwo yahise afata umwanzuro wo kuza atambwiye. Byatumye ntekereza cyane bituma numva nyine ncitse na courage. Oya ntucike courage, sibyo, ntugire ikibazo rwose, ndi hano ku bwawe, sibyo? Shora nyizeza ko ntazongera kubona isura y'uriya mukobwa. Ntazongera kumubona. Ntabwo uzongera kumubona. Sure. Fo. Ntugire ikibazo kabisa rw'uru wanjye. Sibyo, ntugire ikibazo kabisa. Nongeye kwishima. Wishima. Nta Ega mba nshaka kugushimisha ntabwo nshaka kukubabaza. Sure. Nanjye uzangurire akantu kameze gutya. Nzakakugurira nta kibazo. Tumye mpita ngukumbura. Nta kibazo. Reka njye kuruhuka, ndumva mvuye mu kazi naniwe. Gusa ishiri kuruhuka ubundi nyine hari ikindi kintu ngiye gukora. None se urashaka ko tubigenza gute? Agushi, wagiye ureka kuko tubigenza gute? Nyine turi business ndi umugore wawe. Nta kibazo, ariko reka njye kuruhuka ndavamo. Ntabwo nshaka kugenda, ndagushaka njyewe. Ariko ndahari. Ndabibona nyine ko uhari. Wanyumvise? Reka tugende turaza kubonana nta kibazo, kuko ndananiwe mvuye mu kazi naniwe, sibyo? Basi nta kibazo. Kagende turaza, sibyo, turi kumwe. Turi kumwe nyine, isuku wagira ngo uragiye n'ugaruka. Njye nawe mvuye dushe nyine ngo ugende. Ndagutegereje. Nta kibazo ufite. Kandi ngushaka. Reka mbanze njye duje, sibyo? Turabona. Ntabwo ushaka massage? Ndagashaka, ariko reka mbanze nduhuke, sibyo? Nta kibazo. Sawa. Sawa. Shaka sinari ngukumvisha mana yanjye, mva nakuze ngutere ibisori byinshi mana. Yego nanjye se ko mari bite se ahubwo? Sha ni byiza. Umeze neza? Hano se biragenda? Sha biragenda. Hano rungu nyine byabaye byinshi. Harya nta kazi ufite? Oya akazi ntako mfite, gusa muri ino minsi kagiye kuboneka. Rwose ubwo uri kumwe nanjye barambwira ubu wicara hano wubukira bugacya? Ndicara mva undi ndaryama pe bihagije. Iyo mbyutse njya muri televiziyo, ubwo mu bindi aho iyo ahari ku manywa tukaganira. Se noneho yagiye? Sinzi ahantu yanyarukiye, sinzi ko umushuti we yaragiye kureba. Ariko ndabona usa neza ntacyo ubaye. Hasi cyane nkawe. Brian yari mukumbuye amaze iminsi nanjye hari ibintu ndimo ariko byarangiye nyine naje. Sinumva zagusangiza umusore tuganire. Akareka none haba hari bodi kandi Okay, ntari twava hano wahise ugiye utanjyana muri iyo ubu nanjye nakeneye kugenda. Oya nagenda nyine nuko mbona ubuzima umyekuraja. Byarangiye rero mama. Okay. Umva se kesi. Ikintu nshaka kukubaza akazi wanjye nyine. Urabizi ni njyewe sinzi ibintu bya kikazi cyangwa se ngo babe bayasinye ibintu byinshi amashomeshi. Okay. Kunsura kandi urabizi iki sinajya nyine nawe uranzi ko nitereye rwose kujya gusura abahungu si ibyanjye. Ese ubu ikibazo kiri he? Sinajya kumusura kandi niko ubizi. Ese uba wumva ibyo bintu bizajya? Njye ntabwo najya gusura umuhungu, njye ntabwo mbimenyereye kesi, ngiye ibyo bintu numva nabi. Bizashira wanjye n'umwiryo wese. Ibintu byo gusura abahungu none se ambwira dore nk'ubu papa yaragiye, ubu papa wanjye nta hantu ari, dufite hano abaturanyi baravuga. Se n'iki kibareba muri byose? Mwumva noneho aho nuza uyu mubi nyine yakoraga ku manywa agataha nijoro, papa baravugaga ngo njye na mubi, ibintu dukora ibiki n'ibiki bakajajwa ahantu hose nyuze no muri karitsiye najya no kuri butike nkabona bari kundeba mbese yabaye icyamamare. Najya mbashishura. Njye nditonda ni ukubareba nkigendera. Mbese uba ubona iyo miteto ubigira nyine bizashira byane. Shakeka nunshangambura nyine nanjye ibyo bintu nyine bikamvamo pe. Turagabanya umutesi ubusa kuri wenyine, ariko noneho kuri wenyine bigiye gushira humura. Ariko se humura pe. Kabyizeye. Umva nyine ambwira nyine nzajya kumusura kandi urabizi nyine ukuntu imbere sinajya kumusura pe. Kandi dadi yaragiye, urabona mba ndi hano njyenyine, ubwo se nta dadi yaba ari. Akumva ngo nanjye kuzana abahungu, ibyo bintu shani bumva bidasa neza. Nose kamubaza ikibazo cy'amatsiko sibyo? Ntabwo ushaka kujya gusura boyfriend wawe? Cyane ntabwo njya kumusura. Nta nubwo ushaka yuko aza kugusura. Hanyuma nanjye sinzi, nanjye hagiye mbite nishaka byiza se ntabwo nshaka aza mu rugo, nanjye sinajya kumusura kuko abantu n'abahungu benshi. Kumva ako kantu ndavuga se uwajya ingengenga nkagenda kumusura n'abahungu si babana. Ibintu byaba bisa nabi rwose ngiye ibyo bintu. At least wenda yibana nagerageza. Ariko nzamubwira ibintu sibyo? Ikintu cya mbere Nta muntu uri kumwe nawe hano ngo aragukontorora, n'ubundi ntabwo uzabuza abantu kuvuga. N'uwo mubi nimba bahari baravuga, sibyo? None hanyuma Oya, wowe sha- se boyfriend uramukunda? Sha umva, ndamukunda ariko nawe arankunda cyane. Nibamara rero kumutwara nibwo uzamenya yuko nyine Oya, seka. ugomba gukora ibyo byose ubanze gukora. Sinzira mba nihuta ariko ni ukubera akazi kenshi ngiye gukora mu kanya. Nanjye nazindukiye mu turimo nyine two mu rugo. None rero kigenda ndakoreka ndakora nk'amasuku ngasanga wenda utaritegura. Nze tube tuganira nzaza ugiye. Nta kibazo ko ngiye mu kazi kandi amasaha yari yagize ubu kereka mbimenye nkabyuka mbere yaho. Wenda wasibe. Ngo? Wasibe. Umunsi wese mu kwezi. Ibihe byo ntabwo birashoboka. Mfite akazi kenshi. Ese ubwiye ko wagize impamvu. Sinabwo warwara. Gusiga ingaruka wansiga. Ifate ko narwaye. Ntabwo Ndarwaye. Uzi ikibazo urumva ejo hari ibintu navuye ku kazi ntarangije kandi ngomba kugenda uyu munsi. Birasaba yuko ngiye ngenda nkarangiza kubikoraho nkabiha bosi bakabidepoza. Urumva rero ndamutse nsibye byaba ari ibintu bibi cyane kandi wamugira n'umujinya. Wishimye umunsi gute? Uragira ngo nyine uzajye gutekereza kumukunda cyangwa kumubwira ngo gukora ibyo ngibyo arimo kugusaba ari uko already wamaze kumutwara. Oya pe, umva ndamukunda mba numva nanjye ubwanjye umutima wanjye ufosinga kujya gusa sinzi akantu kaba karimo gatuma nagenda. Ahubwo wowe mbwira ikiri kumisha cyangwa shamubi aba yakoze buri kimwe cyose niyo mpamvu. Ego ko ngenda mubi none Mana yanjye ibyo bintu byazavugwa he? Uzi ko ndetse mvuga no mu nzu hanyuma se ubaye ubutumwa. Oya, umva ngiye mubi turaganira bisanzwe tugaciringa tukareba movie ibintu biri aho. Iyo numva naniwe distress ndatangira gucunga. Umva rero mubwiye gabanya ubugoryi sibyo? Noneho nimba nawe uri wenyine hano nta muntu muba muri kumwe gusa ngira ni uko uzi mama aba yambaniye ku rwego rwo hejuru mba numva mana yanjye anti se yabikora. Anti mba mbona rwose ari umuntu mva uriya sosiyete aho kuva ubwira uwamara ibete nk'iyo ufite noneho uzi nibana. Oya shanti ntabwo yagukanira pe. Anti ukuntu mubona. Mbwire, gabanya imiteto ufite, cyangwa se uzisanga umu boyfriend wawe ukunda nawe. Oya, ntabwo ari imiteto. Umva, mureke ageze kugusura nimba udashaka kujyayo, sibyo? Se kunsura njye n'abana baturanyi bahangaha. Hanyuma kumusura, kandi ujye kumusura rero. Wapi, keka nimba nzajya mubwira ati basi tugashaka ahantu duhurira, wenda tukabukinga nk'ahantu muri apartment, tukagenda tugahura, ibyo mva nta kibazo, ariko hano mu rugo barumva. Shamani, kawumbwire sibyo, ngewe mugire inama nyine, ngewe ukuntu ndimo kubyumva. Kumva man, nyine uba ukeneye kumarana umwanya n'umuntu mukundana, sibyo? Kandi ikindi nawe aba agukeneye. Rero isipera yuko wamureka akageza kugusura, ukumva niyo ataza ntabwo ari paka ngo aze buri munsi, ariko byibuze akaza, ukumva nawe ukanyuzamo ukajyayo. None se abantu ni paka bati, none se abantu abaturanyi banyu bahora hanze? Hano hari umugore witwa Mama Fizimba, aravuga. Uzamunyereka, ariko ubundi nkwereke. Nzamukwereka umujije, kuko ngenda na buri mba no kusinzi yari mba nabuze amagambo mubwira, kuko narumva. Aravuga ibintu bitamureba, uzambara umunyereke, noneho ubwo bugambo bwiwe bafite buzahita bushira. Aravuga kugeza nawe nabibwiye mubi nako mubi akahita ambwira. Umva, nanjye uriya mugore mba ndabizi, aravuga avuga gusa, ujye umwihorera, kandi na mubi ntiyajya gutongana n'umugore rero. Rwose. Nimba udakeneye ko boyfriend wawe agutwara, sibyo? Hano hanze hari utwana dushyushye, kandi ugasanga afite n'ibiceri. Umva, arabifite bya bindi bijejeta. Sindi kuzina wawe aho, ndakubwiza ukuri, nanjye uzamunyereke, si ko namutwara. Hoya, ibyo ahubwo nimba utangiye ibyo ngibyo kwahere no kuza, umva, Rwose uzamukwereka. Afite ibiceri, nushaka kumusura, nushaka aza kumusura, azaba ahute. Ahubwo nyine nagira ngo Nasi umbwire. Ubwo abaye hataguca inyuma nimba udakeneye Oya, kubonana ntabwo nawe. yanca inyuma, kuko ntabwo ari igihe kinini kinyuzemo nyine ambwiye ngo nzajye kumusura. Gusa nyine nari mbikubwiye nk'akazi wanjye, kugira nyine ugire akantu ubwira. Basi wumvishije inama yakugiriye, cyangwa nazo ntabyo ushaka? Shaka ese, reka nkubwize ukuri, inama wambwiye nayumvishije. Ngeze nibanza akaza bamusura vuba. Ihangane, ihangane, urabizi neza rega, subizi yuko akazi ari gukora utundi, urumva nareka akazi, kandi nawe ngira ngo urabizi neza ko umaze iminsi utari ku kazi, akazi kawe karahagaze, so ngomba kugenda nkajya ku kazi, njya gukora neza neza, niko akazi wowe ufite kahagaze, kandi urabizi n'inzu wowe wishyura neza, amezi 2 yarashize, so rero ngomba kugenda ngakora kugira ngo tuzabone twishyura inzu. Ntugire ikibazo ngo uzaba ameze neza, ntabwo nareka akazi, turagakeneye, sibyo? Nta kibazo. Turaza kubana mu rwego rwacu, sibyo? Nese ubu uri kugiye ko ndi hano? Hano nari ndimo ndijijisha. Uri kwijijisha zo kugenda. Urabona nari ku rugo se, umeze ute se? Urakomeye? Iminsi myinshi. Ariko hano. Ndimo ndavuga ngo meze neza ariko ntabwo meze neza. Wabaye iki kandi? Ni mama w'Imana reka nkubwize ukuri. Biriya bintu wankoreye ni ibiki? Biheze kandi. Ni gute wifata ukaza mu rugo utambwiye?